Bose bageze ku rwego kabisa bavuga ati ayoboye umujyi uyu munsi rero, kuko babaga ari abantu bakiri bato bajyanye n'igihe, bumva langage z'urubyiruko, z'abantu bakuru se nyine b'aya masaha, bagashyushya kabisa, ukumva umujyi urashyushye, bakamenya abahanzi bajyanye indirimbo z'amahiti n'ibyo bamwe banga ari Billboard. Ibintu byose bigezweho. Bigezweho, kandi ukumva n'uwarongoye undi yamushyiriye inzoga yabimenye. Ba Shaddyboo ba Ibyo byose byaje icyo gihe. Shaddyboo bamusambanyije. Ukamenya Ashton niba ari Ashton Hall ibijyanye n'ibyo utamenya. Regis rwose. Ariko mu mupira nawe akaba afite agasogongero kajyanye nyine gahagije k'ibyo bintu. Bari mu bihe byabo pe. Ubu rero wa Boys nawe ujyanye n'icyo gihe, nkurikije uko amacomments mba numva. Ubwo rwose félicitations na courage, kandi kuko birimo abantu buriya twe tuba turi hanze, nko turi kuza mu ntuze nka muri hari n'igihe mba nkora nka siporo mbere y'uko ngira, ariko ayo masaha tuba twumva nyine uko biba byifashe hirya no hino. Hanze. Ah. Yeah. Mu masoko umva bashyizeho, bari kumva wigaragaza. Aba boys, abatoto baramukunda hano hanze. Nawe kwishyura ugira ushyire hasi mu rugo. Yarongore ku Ntabwo nabikora mbere ya Tite. Tite rero ntabwo afite amafaranga nk'ayawe. Tite ni umukene ugereranyije nawe. Ndacyayashaka. Nawe Regis. namara kuryibikaho Azahita akora imiti. Azakora inshingano zose. Usibye ko ngo muri ino minsi atari cyo kintu cya mbere abasore bagakwiye kwihutira. Oya, kuri iki gihe umuntu ashatse yashaka ifaranga. Yashaka ifaranga akitonda. Ifaranga. Ko n'abakecuru bakeneye abakazana. Nabyo barabakeneye, ariko ushobora guhubuka. Hari abo njya mbona bagiye bahubuka, ubona byacanze. Bagahita basubira hasi. Byose yari ari mu murongo nyine, nk'uko tuvuga Buwiza ameze neza, agahura n'icyo bita urushako, niko babyita. Rubi. Oya, iyo uvuze urushako, turiya yahuye n'urushako bihagije. Ibintu urushaka byo, iyo umuntu akoresha urushako rikoreshwa muri négatif. Kanoga bye. Njyewe nzi umuntu w'umugabo yarabonye akaraka k'500,000 hariya batuye, n'ubundi atuye i Bugesera. Umugore niwe wakamugurishije, ni urugero. Kandi ubwo niba abantu baba basanzwe bajya nko kuri chantier bagira gute, urumva umuntu nkawe aba ari kuya danger. Abantu barimo bamubwira ati guma hamwe nyine. Ati guma hamwe nawe. Icyo rero n'ubu navugaga, Tite buretse abanze ashaka agafaranga, nakabona nawe azagaragaza. Nanjye Ariko nawe aracyari na muto we. Nanjye ndacyashaka rero. Oya. Oya, amafaranga ntanagwira. Turavuga mukatwumva, 88.3 City Radio FM, inshuti ya bose.